Hi people! How are you now? My name is Kabera from Rwanda and it is International Cinema Service. I'm a programmer, Punish! Rata dapo jay, turu maze kugafata byatari mu Rwanda maze gutwika, maze kuzuza abafana benshi cyane. Wakoze quality yarenze, wakoze yale yarenze, wakoze n'indirimbo bita Inzoga ni Baby ino kuri platform zawe. Ikira ndirimbo asa kuba ari igishego. Ufite n'amakuru yuko iwanyu bayifunze. Ubundi ibyo tubyihore na nubwo binandeba. Ubundi ukunda iki muri rusange? Ukunda inzoga kubi. Ibyo bintu uvuze wabisubiramo ariko ikimenyimenyi uwo mwasohoye indirimbo bita Inzoga ni Baby imiraboye wowe na Kiriko na Bruce Melodie ubwo bishatse kuvuga yuko ukunda igishegu urya n'abana reka nkureke ibyo bintu byose uzabisubiramo what the fuck this is playing none se Bruce Melodie aka itayi wacu ubundi wowe ukunda iki nkunda gatsingi kubi Agatsinzi Ikiri Double J Bruce Melodie mwese muri abasinzi ariko ubundi impamvu mwasohoye indirimbo bita ngo Inzoga ni Baby usanga izo baby arimo zirimo zirabasaza ariko ubundi nta wundi muntu mufite wabitubwiraho neza kuko mwege mwarasaze ninde None se Uncle Austin uri papa wanjye uri mukuru wanjye ndakuba ariko Double na Melodie basaze ubusinzi bwabije ubundi ni yihe nama wabagira akareka inzoga ni horo mu mama horo ni horo yeah amahoro twayaguhaye ikiri Bruce Melodie ikiri Double J ikiri Uncle Austin mwese muri abasaze abarase munda Uncle Austin ntabwo ndakuvaho nubwo amahoro twayaguhaye kandi iyo urimo uravuga ngo uri horo ibyo bindi watubwiye ngo tuguhe amahoro ngo uri horo umutwe wawe umva gumeze gute mba numva vuvu mu mutwe bivuga nk'ibivumvuri ibivumvuri uziko wasaze imana igukurikirane pe Mustari nkawe ariko Double J mbere yuko ngenda ikindi kintu ubona wambaza ko kiba mvuga nabi icya mbere usohora indirimbo z'ibishego n'ikimenyimenyi n'ikimenyimenyi indirimbo yawe bayifunze mu gihugu cy'iwanyu ni igishego icya kabiri ukunda abakobwa ngo barabakoroza hari ikintu kinini kindi kumbaza nkureke ntigende none se Uncle Austin aka mu mamahoro ndi horo kandi ni kiye kintu cyakunaniye kureka ariko byananiye kureka kinyuma noneho sinabiceceka isi itangiye kugana habi Austin gukoresha k'inyuma uzi ko uri umuntu w'umugabo tuba tunakunda gukora kuri Kiss FM radio inarenze mu gihugu cyacu none ngo ukoresha k'inyuma umuntu w'umugabo iki noneho bagukorera kurase mu mutwe harunyikiriye gonacho zafari mariye n'ubundi nago yakubeshye ntacyo uzimarira nushaka utahe toka none se itayi wacu Bruce Melodie ubundi ndabizi uri umusinzi we nyawo mu inzoga nyinshi noneho nanjye nkunda kuzinywa ababyeyi banjye barazanira ikihe kintu kindi bafata ababyeyi batazajya batuma bamenya ko nanjye nanyweye inzoga fati baba gafatwe wibye ntabwo uzi ko Moses bitwe ntukanyoshye rata Double J ubundi bintu mwavuze mwari seri reba Uncle Austin akinyuma umuntu w'umugabo reba Bruce Melodie ngo akunda inzoga noneho wowe ukunda abakobwa cyane ibi bintu byose ubundi mwabivuze bimeze gute nimba ari igifuri horo hayi
yewe mbivuyemo uko muri nabakuru. Hola my people. So guys, because you know video challenge indirimbo nziza cyane bita bitati iri kuri platform y'umuhanzi bita artst ugende mu busore mu twikire byatari indirimbo nziza cyane harimo abahanzi benshi batandukanye abanyarwanda abarundi agatwika byatari harimo usumire ubu jay na artst nyine indirimbo. So guys, iyi video niba wayikunze like comment and share. So guys, rero kino kintu kibagirwa remember subscribe and sub tegereza gatoya hari akabuto bari bukuhereze nidutatu ako hejuru bari gukandaho none buri video yacu yose isohoka uzagiye ubona umuntu apfa. So guys, rero umeze gushiriga muradushyigikire muradupostinge challenge nakagaruka muri Kabera Series. Turi kumwe, ciao ciao. Ibyo bintu uvuze wabisubiramo, ariko ikimenyimenyi ni uko mwasohoye indirimbo bita Inzoga ni Baby irimo iraboya wowe na Kiriko na Bruce Melodie. Ubwo bishatse kuvuga yuko ukunda igishegu urya n'abana. Reka nkureke ibyo bintu byose uzabisubiramo. Rata dapo jay, doro maze kugafata byatari mu Rwanda, umaze gutwika, umaze kuzuza abafana benshi cyane. Dore wakoze quality irarenze, wakoze yale irarenze, wakoze n'indirimbo bita Inzoga ni Baby iri no kuri platform zawe. Ariko iriya ndirimbo asa kuba ari igishego, kandi mfite n'amakuru yuko iwanyu bayifunze. None se ubundi ibyo tubyihore na nubwo binandeba, ubundi ukunda iki muri rusange? None se itaye wacu Bruce Melodie, ubundi ndabizura umusinzi we nyawo unywa inzoga nyinshi, noneho nange nkunda kuzinywa ariko ababyeyi banjye barazanira. Ni iki kintu kindi nafata ababyeyi batazajya batuma bamenya ko nange nanyweye inzoga? Ni iki? Noneho ibi byose nabiceceka. Isi tangiye kugana habi Uncle Austin gukoresha k'inyuma. Uzikura umuntu w'umugabo twubaha tunakunda ukora kuri Kiss FM